Abagore mwe b'Abapantekote muri kudefiriza, ninde wigeze ababwira ngo kera mwari abaturaga, ubu ni muba abasirimu? Umwuka Wera yasanze kera mwari abaturesi, ubu ni muba abasirimu, maze bigatuma mukora ibyo mwishakiye, mugashyiraho ibisuko. Uko Imana yabaremye irakuzi. Yemwe abatuye isi, yemwe banyamadini, isezerano rihatse ayandi masezerano aruta yose, iby'amazu n'amamodoka n'indege n'inganda, ni ubugingo buhoraho. Ayandi yose ni ibikenyeri. Eya, ati umugore utiba, ntaroge, ntasambane, ntatukane, ibyaha yakora umugabo ntashobore kubyihanganira, nibi byaba ari ikimwaro. Yemwe, ndabwira abo mu byaro, dukunze kwigisha abo mu mujyi gusa, ariko no mu byaro Satana ajya aharika. Rimwe na rimwe abagabo bagatoroka ingo zabo bakahungira mu mijyi bahunga, ariko ubu byararangiye, wagira ngo ni imihango nk'iy'Abafarisayo, ni uguterana ikigamijwe ahanini mu iteraniro. Ngira ngo uwo mwanya ubuzemo ubanza hari byaba ibibazo, uyoboye iryo torero yahura n'akaga habayeho kudatura. Mu biremwa muntu, mubanze mwite ku mukumbi, kuko ari cyo Imana yari yarabatumye. Ariko ikibazo, abenshi ntacyo mufite cyo kwerekana, kuko abenshi intama zarazimiye, ntimuzi n'aho zazimiriye. Icy'ingenzi, mwebwe muragiye amafaranga wo kuragira umukumbi. Ibikabyo, udusengesho twawe, ntacyo twakora imbere y'Imana uretse kugirirwa ubuntu, rwa rukundo rwayisagutse, ikaba yavuga ngo nakubonye. Mu maso ye amahanga yose ni zero, ubusa, ndetse abarwa nk'ubusa. Ndahaha ni ubusa ku busa, ni ubusa, 0,0, zero. Abantu tugira ibikabyo, twiyemere, aka kanya turibagiwe Imana. Cyane cyane nibwirira Abanyarwanda, mwibagiwe Uwiteka, mwibagiwe Imana mu mihoro n'imipanga. Imana ije kubereka ko ikomeye. Muribagiwe, mwibagiwe Umuremyi wanyu wo kwizerwa. Harya mu masasu urukomeye bikomeye, ni uwuhe mupfumu wateye inzuzi? Abantu bari guhunga, ninde wabwiye Ryangombe ati ntabara? Imipanga yatyaye, ninde wiyambaje Nyabingi? Mugiye kongera kumenya Umuremyi wacu. Yaba abasirikare, mwibuka benshi bapfiriye ku rugamba, si uko mwari muri abahanga mu kurwana cyane. Reka, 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 ni Uwiteka wabaye mu ruhande rwanyu. None inyiturano muhembye Imana ni iyihe? Imana yambwiye ngo mbwire abatuye isi mu bihugu bitandukanye, mbabwire ngo Imana irakomeye kuruta uko mubitekereza. Imana yera, Muremyi w'ijuru n'isi, mbere ya byose uhimbazwe. Ni weho Mana y'abasogokuruza bacu, abatubanjirije kera, Aburahamu na Isaka na Yakobo. Ni wowe Mana iteye ubwoba. Ni ukuri, mu byaremwe byose ni weho Mana yonyine iba mu ijuru, ibigirwamana byose biba hano ku isi. Ni weho Mana y'imbaraga nyinshi. Umuja wawe ndagushimye ko wemeye ko nongera kugaruka kuri uyu murongo. Uwera, Uwera wa Isiraheli, uhimbazwe. None rero Data mwiza, ndakwinginze, ngewe Riziki wambaye kubora no gupfa, ndakwinginze kugira ngo Data ibyo washimye ko mbivuga biciye muri aka kanwa kanjye, mwemerera mbo agasambu kandagireho kugira ngo ugire icyo ubwira abatuye isi, abanyumva bose. Mwami Imana, iri jambo rigira aho ribakura kandi rigire n'aho ribageza. Urakoze. Uwo meje ni Satani, mwuje imyuka mibi igose ikirere. Unyemerere ubwami bw'Imana burushaho kururuka hano mu isi, abagiye kumvira ijambo rigira icyo rihindura mu mitima yabo. Urakoze kubyumvishije, urokora ubugingo bwa benshi kugira ngo kuri wa munsi hatazabaho gukorwa n'isoni. Ni mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Muraho, muraho yemwe, ni Riziki Chantal, nongeye ndagarutse mu gihe kinini nari maze ntaboneka kuri uyu murongo. Ku bw'ibyo rero ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana, ubundi turivugeho. Icyo Umwuka ashima kubwira abatuye isi ni ijambo riboneka muri Yesaya ibice 40 ku murongo wa 12. Hari umutwe w'amagambo uravuga ngo "Uburyo Imana ikomeye". Uburyo Imana ikomeye. Ku murongo wa 12 aravuga ngo: "Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki ze, akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani? Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka, akamuhugura nk'uwugira inama? Ninde yigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha, akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha uburyo bwo kwitegereza? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. I Lebanoni ntihaba inkwi zo gucana zihagije, kandi n'inyamaswa zaho ntizashyika kuba igitambo cyoswa. Mu maso ye amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa ndetse hanyuma y'ubusa." Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ya, ijambo riratubwiye, umutwe w'amagambo ngo "Uburyo Imana ikomeye". Ntabwo bavuze ngo uburyo general akomeye, nubwo ari umusirikare mu rwego rwa gisirikare. Oya, nta nubwo bavuze ngo uburyo perezida uwo ari we wese uri ku isi uburyo akomeye, ntawe, kuko abo bose bararenga bagapfa. Byumvikane ko nta gukomera kw'icyitwa umwana w'umuntu. Twamuha icyubahiro, ariko ntabwo akomeye. Hakomeye Imana itagisaza ngo ipfe. Nibyo tugiye kureba. Ijambo riravuze ngo: "Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi?" Ninde kuri iyi si? Tujya twumva n'abamaji, abantu b'abamaji babasha kuba bavuga ngo bakoze ibisa n'ibitangaza, ariko hari igitangaza cyakozwe: Imana isatura inyanja mu gihe cya Egiputa, yambutsa Abisiraheli ibakura muri Egiputa. Ariko kuki nta mumaji urongera gusatura inyanja, byibuze ngo byandikwe mu bitabo? None tureke no kuyashyira ku rushyi, ariko Imana irabishoboye, ni nk'ubusa, kuko iyi si yose ni nk'akabuye, navuga ni nk'agasenyi yabifashe mu kiganza. Njya numva bagendera ku dutaro, ariko ntawe uragerageza kuyoza byibuze ikiyaga ku rushyi rwiwe. Uretse n'urushyi se, aya mazi mu ducupa tuno dutoya tugura two kunywa nk'hano iwacu i Rwanda ka Nili, wayageresha ku rushyi rwawe agakwirwaho? Ubwo se urumva utari uwa fake? Urumva ukomeye? Nuko havuze ngo: "Ninde washobora kugeresha intambwe z'intoki ze ijuru?" Kandi uretse n'ijuru, habe n'inzu, abenshi amazu mubamo, nta n'ubwo uzi umuzenguruko w'intambwe z'intoki zawe. Ariko Imana, ndetse ijuru riruta isi, izi ntambwe z'intoki zayo. Nuko ahangaha ndi kukubwira uburyo Imana ikomeye. We kuyitiranya, we kuyivuga uyimenyereye, kuko ari Imana iteye ubwoba. Abantu batangiye kuyita mugenzi wabo, n'abashinga amadini bayivuga uko biboneye. Ngo akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi. Ni uruhe ruganda ruboneka ku isi yose rwakora indengo yajyamo umukungugu wo ku isi? Cyangwa se iyi misozi y'ibirunga rikabonekamo indengo washyiramo umukungugu? Nubwo twitwa ngo ku isi hari abanyabwenge, ariko hari ibyo batarashobora, hari n'ibyo batapfa kwimajina gukora. Nta ndengo zihari, ariko Imana ibishatse ni nka no guhumbya no guhumbura. Ngo umukungugu wo ku isi. Hakavuga ngo n'udusozi akatugera ku minzani. Nta munzani urabaho, nta n'uwo ndumva bahashyiraho umusozi ngo bamenye igipimo cyawo. Ariko Imana ahantu hose ihafitiye igipimo, ihafitiye imibare. Byitwa ngo niba uri n'umunyabwenge, oroha, Imana niyo ikomeye, haba mu bwenge, mu buhanga, muri tekinike. We kubeshya abantu ngo warize, hari ibintu utazi ko bishoboka, ariko Imana yibizi nk'ibishoboka. Ngo n'udusozi akadushyira ku minzani. Ngo ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka? Aha niho nshaka hambere na mbere. Turi mu bihe abantu bihaye gukosora Imana abenshi. Ninde wigeze, waba warigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka? Ninde akawugenzura, akamenya imikorere yawo, akawuhugura nk'umugira inama? Ninde waba waragenzuye umwuka w'Imana akanawuhugura? Dusohoye mu bihe bya nyuma, abantu bari gukosora ibidakosoreka, bagashaka guhindura ibyategetswe, ngo bari guhugura umwuka w'Uwiteka. Ugashinga idini hejuru y'indamu, hejuru y'inda yawe, ugatangira ukavuga ngo ibi ntacyo bitwaye kandi ari ibizira. Ninde wigeze kugenzura umwuka we? Nashaka bari na papa, ninde wagenzura umwuka w'Imana? Cyakoze uwa Satani wawugenzura, uw'abapfumu uragenzurwa, ariko umwuka wera w'Uwiteka ninde wigeze kuwugenzura, ndetse akawuhugura, akavuga ati: "Mwuka wera, dore turi muri vision, iterambere ryaraje. Kera wari umuturage, wari umuturesi, reka nkwigishe ubusirimu. Abagore bajye ku murongo, bagaragaza ibibero, bambare ubusa." Ugahugura umwuka w'Uwiteka, ukavuga uti: "Rwose ibi ntibikwiriye kuvugirwa mu rusengero, abantu bagwa." Ninde wigeze kuwugenzura, ukawugura ngo uwugira inama, ati: "Si yaruzuye, murekeraho kubyara"? Mubuye kangahe hano iwacu intumbi zishwe n'inzara z'abantu, kandi turi benshi? Mva ko turi benshi mu mihanda, muri gukuraho imirambo ingana iki y'inzara? Ninde wigeze kugenzura? Niba umwuka avuze ngo iki ni icyaha, urakizirura, urajya kubizirura ubyeze nkande? Twikomereze. Hari ukuntu abantu bahugura umwuka w'Uwiteka. Ndagaruka ku banyamadini. Umuntu agakora ubukwe, agasezerana, akemeza umugabo cyangwa umugore ko bazatandukanywa n'urupfu, ngo cyangwa Yesu agarutse. None bamwe mu bigisha ndetse n'abayobozi b'amadini, umuntu agakora divorce hano hanze, ariko habe no mu bapfumu sindabona umuntu wagiye kudevorusayo, sindabona urusengero rwakozwemo divorce. Abantu baheruka basezerana, baharahirira, ariko sindabona umuntu wagiye kudevorusa aheraho Imana, sindabibona. None ko wabeshya umugabo wa mbere ngo uzamukunda umuguyaguye, yaba muzima cyangwa arwaye, none ko akunaniye, wararahiye iyo ndahira hera mu ruhame rw'abantu, ejo ukaba uradevoroshije, ukongera ukinjira mu rusengero ahandi, bakakubeshya aya mabandi y'abatubuzi ngo ni abapasiteri, ngo ni bakongera bakakurahiza bwa kabiri, kandi Yesu ntiyaje, urupfu ntirwaje, urongeye usezeranye bwa kabiri aheraho Imana. Buriya divorce zo hanze muri leta ziriya ziroroshye, ahubwo ya ndahiro warahiriye mu ruhame rw'aba, uhagaze ahera mu izina ry'Uwiteka, iyi izagukurikirana, ni nayo izakujyana Gihonomu. Wibuke ko uzasorerwa n'ubuhanuzi bwa Daniyeli wavuze ngo abaca mu isezerano ari nta mpamvu, bene abo ibayobesha kubashyeshyenga. Imana ijya yemera ko ishyeshyengwa. Yashyeshyenze umwami Ahabu, iramushukashuka kubw'icyaha yari yakoze cyo kunyaga uruzabibu rwa Nabote. Mutabona Imana ihana abantu bagakora ibyaha bakiyongeza, umugore akabasha guca inyuma y'umugabo, yarangiza akaza akareba umuntu yegera, akamwihererana ngo ari kwatura, Imana ikakwihorera, ijya ikureka ikagushyeshyenga, ugasohorerwaho n'ijambo ryo muri Zaburi igice cya 50 rivuga ngo urabikora ngakwihorera, ngo ukagira ngo rwose mpwanye nawe. Muri aha hantu kuvuga ngo urabikora, ndabwira abantu babasha kwibisha bitwa abanyabwenge. Amakaramu mwibisha ikaramu ngo mwarize, kandi waramenye Imana, warageze mu mazi menshi, ukiha kwifatira abantu, ukiba mu mpapuro, mu mamashini ukiba. Yewe we, uri umufundi, uri ingénieur, ugakora imibare ukiba ibyo bakubwiye, warageze mu mazi menshi. Warangiza ngo wamenye ubwenge. Ninde wigeze akubwira ko umwuka w'Uwiteka wigeze awuhugura, akavuga ati: "Ubuzima burakomeye"? Mu mvugo z'ab'iki gihe ngo ubu ni danger, none kora gutya, Imana ni nyembabazi. Ninde wigeze awuhugura, akawigisha? Ninde urahugura umwuka w'Imana? Mwa bagore mwe b'Abapantekote muri kudefiriza, ninde wigeze ababwira ngo kera mwari abaturage, ubu ni muba abasirimu? Umwuka Wera yasanze kera mwari abaturesi, ubu ni muba abasirimu, maze bigatuma mukora ibyo mwishakiye, mugashyiraho ibisuko. Uko Imana yabaremye irakuzi. Ibindi uri gushyiraho byose, wateraho ingohe, uri guhugura umwuka w'Uwiteka. Sinzi ukuntu uri umuhanga muri iyi si, sinzi n'ukuntu uteye, wowe utashobora kumenya ibipimo by'imisozi, ntubashe kubona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi. Sinzi ukuntu wagerageza noneho guhugura umwuka w'Uwiteka. Twikomereze. Ninde wigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera? Ni nabyo byishe itorero. Kera umwuka w'Imana, abantu barasengaga, banashwana no mu makorari bakegera, bagafata ibihe, umwuka w'Imana akabereka abari mu manyanga. Twagiye tubona abantu Imana ikiza, ikabacira imanza zitabera, ndetse ikagaragaza abafite ibyaha, ari imanza zakagombye no kubajyana mu nkiko. Ariko kuko muri iki gihe umwuka bawushyize ku ruhande, n'isengero, amasengero, amatorero menshi hirya no hino, umwuka w'Imana ntugikenewe. Ariyo mpamvu ibyanyu biri kujya ku karubanda, bikajya mu manza zo hanze, mu nkiko, byitwa ngo mwitirirwe Imana. Kubera iki? Mwanze ko umwuka w'Imana ari we ubacira imanza zitabera, ngo abagaragarize ukuri. Ariko se byabakundira ko Imana yabeshi yabaye inda, ifaranga ryahindutse ikigirwamana, icyubahiro cyo mu isi, icyubahiro cy'Imana benshi mwashatse kukiha? Uretse ko bitanabakundira nuko, ninde washobora guca imanza zitabera? Hari igihe Imana yashimye ko tujya guca urubanza, badufashe ahantu twagiye gusenga, turi abakozi b'Imana, tujyanwa ku karere kugira ngo Imana yatubwiye ngo: "Ngiye kubereka ko nimunkiranukira muzaca imanza zitabera." Itujyana ahantu mu kudufunga, nuko bamwe buzura umwuka, bagira ibyo batangira gusobanurira abayobozi, bababwira iby'umwuka, ibyaha byabo bari bazi muri make. Reka wenda ntusheho baratanga ati: "Burya haracyariho abahanuzi." Nihuse, bwarake haba inama, Imana ishima kudukoreshamo ibikomeye, ntiriwe ndondora. Ariko noneho bituma na meya w'akarere aho hantu atangara. Noneho mu bo twari turi kumwe baravuga ati: "Hano hari urubanza rwananiranye rw'umugore n'umugabo, mubazane, mubegereze abakozi b'Imana baruce." Nuko bishobora kuba Imana yari yatubwiye muri iryo joro twaraye dusenga. Noneho twicaye mu ntebe, murabizi abagore bakunze kugira technique, aza ari kwiriza, ari kwiririshwa. Uwa mbere muri twe aravuga ati: "Madamu, bucecetse, bucecetse." Umugore araceceka. Arangije abwira umugabo ati: "Wa mugabo we, uratuzi?" Umugabo ati: "Hoya." "Wa mugore we, hari aho utuzi?" Ati: "Hoya." Ati: "Icya mbere, wewe n'uyu mugabo ntimubyaranye kane?" Ati: "Rwose." "Umugabo ntiyagutaye mubyaranye kane? Umugore wa kabiri, wa mugabo we, ubu ntabwo umugore wa kabiri, ariko umwana w'uruhinja wa kabiri abyaye?" Ati, aravuga ati: "Umva rero wa mugabo we, kera ukiri umusore wigeze gukorera Imana, unezeza Imana uri umusore, ikwemerera isezerano ry'ubugingo. Yemwe abatuye isi, yemwe banyamadini, isezerano rihatse ayandi masezerano aruta yose, iby'amazu n'amamodoka n'indege n'inganda, ni ubugingo buhoraho. Ayandi yose ni ibikenyeri." Nuko Imana iramubwira ngo rero. Ntabwo nemeye ko urubanza rwawe rucibwa n'abacamanza bo mu isi, ahubwo ndushyize mu maboko y'abakozi banjye ngo abe ari bo bagucira urubanza, kubera ko wanejeje nkakwemerera ubugingo. Nicyo gitumye ngaruka kuri wowe. Imana ibwira umugore: "Tumva wa mugore we, ntiwiba, nturoga, ntusambana, yewe ntunatukana ngo ushire isoni, atari kugira ibyaha bibiri. Ibyo byaha bibiri nibyo byatumye umugabo aguta, kandi nta n'undi mugabo washobora kubyihanganira." Ari meya ati: "Umugore utiba, ntaroge, ntasambane, ntatukane, ibyaha yakora umugabo ntashobore kubyihanganira nibi?" Hari na komanda cyo, hari n'abadepite babiri bahahagaze. Ubwo uwacu aravuga atumva: "Nubwo namwe muri abayobozi, ibyo byaha bibiri ntimwabishobora. Ni kandi namwe ndabizi, abanteze amatwi mufite amatsiko kumenya ibyo byaha ibyo ari byo. Umugore utiba, ntasambane, ntaroge, ntatukane, ariko ibyo byaha bibiri bikamusenyera, reka abe ari byo mbabwira rero, kandi mbonera no kubwira abagore kugira ngo bamenye ko hari utuntu tubasenyera. Bajya no mu rukiko abacamanza ntibabihe imbaraga, ariko mu maso y'Imana burya nabyo bifite imbaraga. Satana binyuramo urugo rwawe rugasenyuka." Icyaha cya mbere, aramubwira atumva wa mugore, icyaha cya mbere, uri umunyamwanda. Aramubwira: "Tujya guhinga, wamara guhinga ugahungura amaguru, ugateka, mbese ukajya gushaka ibyo kurya, udukwe, amazi. Nimugoroba wajya kuryama ugahungura amaguru, ukaryama utoze." Umugabo uko ubivuze uko. Ati: "Buretse." Ati: "Kandi ku cyumweru ukaraba mu maso, ku maboko no ku maguru, warangiza ukajya mu materaniro." Umugabo ati: "Mumbazirize igihe yaba amaze mu gihe twabyaranye kane, inshuro yaba yariyuhagiye umubiri wose." Mboneye kubwira abagore hirya no hino mu byaro, mu biturage, batajya biyuhagira ngo bakore kwiyuhagira umubiri wose. Uzirikane ko umwanda wagusenyera, wa mugore we. Se ntibiteye isoni kuba icyumba uraramo gitatswe ari intagangurirwa zagiteguye, kandi uri umugore ukijijwe, uri umukristo? Ntibyaba ari ikimwaro? Yemwe ndabwira abo mu byaro, dukunze kwigisha abo mu mujyi gusa, ariko no mu byaro Satana ajya aharika. Rimwe na rimwe abagabo bagatoroka ingo zabo bakahungira mu mijyi bahunze imyanda, ugasanga wa mwanda w'umwana wo kumukorera isuku uraruzuza nko mu ibase, upfunda munsi y'igitanda, ugasanga icyumba gifite umubavu uteye ubwoba. Yemwe ugira ngo se uko Imana yanga ibyaha by'imbere siko yanga n'ibyaha by'inyuma? Niba utiyuhagira umubiri wose, ni ukuri nabyo byakurimbuza, byakujyana gihonomu. Cyakoze bakivuga gutyo, uwacu avuze gutyo, ikirime kiri komanda ati: "I," ati: "Yewe," ati: "kirakomeye koko," ati: "nta mugabo wagishobora." Nuko aravuga ati: "Reka mwereke icyaha cya kabiri cyatumye kigusenyera." Ntawongeye kuvuga ngo yego, asa n'upinga, ahubwo bose bahise batega amatwi, tereka nabwo twumva icya kabiri. Nuko arangije aravuga atumva wa mugore we, icyaha cya kabiri, uri igisambo. Iyo umugabo yahaha inyama, yagura ibiro 10 by'inyama, intongo nyinshi aryaho ni eshatu. Umugabo ati: "Eshatu?" Mumbaziriza igihe tubaniye, niba yarigeze angaburira byibuze intongo eshatu z'inyama. Ari meya ati: "E," atewe, ati: "Iki kirakaze nacyo." Yari komanda ati: "Kirakaze." Nuko ubwo noneho nanjye ndavuga nti: "Ariko nubwo bimeze gutyo, icyo Imana yifatanyirije umuntu ntakagitandukanye." Mbwira umugabo ni: "Wa mugabo we, nubwo uyu mugore yari akubereye mwiza, uyu mugore bambe, nubwo umugore wa kabiri yari akubereye mwiza, ariko Imana yabwiye Aburahamu ngo senda Hagayi, umukobwa, umugore ugifite itoto kandi ushoboye kubyara, asigara na Sara w'iminganyaro ushaje." Kubera iki? Imana yubahiriza isezerano, Imana irazirikana. Ntabwo Imana igendera muri karabaye. Mwa bagabo mwe, ngo nuko ufite umugore w'igihanda, ni ukuri usabwa kwihangana, kandi ugomba gukoresha bwabo ugasenga Imana ikaguha ubwenge bwo kubaka. Kuko utihangana wese. ntazabona Umwami Imana. Nuko nkiri aho ngaho tubwira umugore ati: "Rero wa mugore we, uzongera kuryama utiyuhagiye." Naho imvura yaba ari nyinshi, hari amahindu yazindukiye ku muryango ikageza nimugoroba, wenda mujye mwasa n'igitanda, mucanire amazi, urare wiyuhagiye, kuko nurara utiyuhagiye uzajya ujya kwatura kwa pasiteri nk'uwaraye asambana. Nanone rongera ati: "Kandi guhera uyu munsi Uwiteka Imana igukuye ku nyama." Harimo n'abazi yuko amategeko y'Imana ari yayandi 10 gusa. Biterwa n'ukuntu mu buzima bwawe hari ikintu kikubata, kikakubera nk'ikigirwamana, bigatuma Imana ikigukuraho, atari uko biri mu mategeko 10. Si uko kurya inyama ari icyaha, ariko uwo mugore zaramusenye. Nawe urumva inyama zimugeza mu karere ziragatsindwa. Mwa bagore mwe, mvuze kuko mvuze ngo Imana imukuye ku nyama, birumvikana bamwe bakwikanga kubera amerwe. Ariko mwa bagore mwe, kugira ngo inyama zigusenyere wazireka nk'umukristo. Nuko Imana iramubwira ngo naho babaga ikimasa, umwuka umva akamaro ko guca imanza zitabera k'umwuka. Naho umugabo yabaga ikimasa, ntiwemerewe kuziryaho cyangwa se no kunywa amazi yazo. Imana igutegetse amasengesho y'iminsi 2, ugende usenge, nurangiza Imana irakuzinyura inyama. Imana ibwira uwo mugabo ngo guhera uyu munsi uzongera gutaha kwa uriya mugore wa kabiri ukararayo, nawe uryama ijoro rimwe uzapfa, kandi ntuzamenye icyo uzize, uzahagwa, kandi nupfa uzahita urimbuka. Ariko kuko Imana yari yarakwemereye ubugingo, yaruye ubugingo bwawe, guhera uyu munsi ugomba gutahana n'umugore. Ikindi, uriya mugore wa kabiri, Imana ibwira uwo mugore ngo kubwo kurangara bariya bana babiri nibabazana, uramenye ntuzabange, ni wowe wakagombye kuba warababyaye, ariko kuko umwanzi yakwinjiriye ntumenye igihe cyo kugendererwamo, kubw'ibyo nibabazana nta matiku, uzatuze, kuko byaturutse ku burangazi. Twigarukire aha, ni ku kamaro ko guca imanza zitabera. Ese ni uwuhe mucamanza mu rukiko wavumbura ko umwanda wabasha gusenyera umugore? Ese umugabo avuze ati: "Nasenye kubera umwanda," ugira ngo abacamanza babyumvana uburemere? Ariko umwuka w'Imana arareba agacengera. Ni nacyo cyishe itorero, abashumba kugira ngo bahamagare umwuka kandi bavuga ngo basengera mu mwuka, ahubwo bakitabaza isi, kandi ab'isi hari ibyo batabasha guhishurirwa. Ninde washobora kwigisha umwuka w'Imana guca imanza zitabera? Nkiri aha hantu ku cyerekeranye no guca imanza zitabera, akamuha uburyo bwo kwitegereza, ngo agaha n'umwuka w'Imana uburyo bwo kwitegereza. Dufite ikibazo ku itorero ko kera nta rusengero rwacu rwa gipantekote rwabashaga gutangira iteraniro ngo risoze hatabayemo amayerekwa n'amahishurirwa. Ariko ubu byararangiye, wagira ngo ni imihango nk'iy'abafarisayo, ni uguterana ikigamijwe ahanini mu iteraniro. Ngira ngo uwo mwanya ubuzemo ubanza hari byaba ibibazo, uyoboye iryo torero yahura n'akaga. Habayeho kudatura, ngira ngo umupasiteri waba uyoboye iryo torero yahagarikwa. Mbese wagira ngo mission ni amafaranga. Bashumba, abapasiteri, yemwe bavugabutumwa, mwibuke ko Yesu yabatumye ku bugingo bw'abantu. Ntabwo mission ari amafaranga. Impanda ivuze, muzamurika amafaranga, muzamurika amaturo mwaturishije mu biremwa muntu, mubanze mwite ku mukumbi, kuko ari cyo Imana yari yarabatumye. Ariko ikibazo, abenshi ntacyo mufite cyo kwerekana, kuko abenshi intama zarazimiye, ntimuzi n'aho zazimiriye. Icy'ingenzi, mwebwe muragiye amafaranga aho kuragira umukumbi. Twigarukire. Mwanyumva nabi, nitwa Riziki Chantal, byararangiye. Muri aho yemwe? Dore ngo amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi. Amerika, Afurika, Uburayi, Imana irabibona nk'agatonyanga kari mu kibindi. Ni ukwirekuza k'agatonyanga mu maso y'Imana. Afurika yose, harimo ibi bihugu byose, Imana irayabona nk'agatonyanga kari mu kibindi. Niba Imana iri kubona amahanga, Amerika ari nk'agatonyanga, ikabona Uburayi ari agatonyanga, weho uri umuntu, urumva uri iki? Urumva washyika no kuvamo akaguru k'urushishi? Uri umusore ngo urigaye. Ngo uri generali, ngo uri majoro. Oya, urumva wavamo n'akaguru k'urushishi mu maso y'Imana? Niba amahanga yose iyabona nk'igitonyanga mu kibindi. Ngo agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani, agereranywa n'umukungugu. Buriya umukungugu ufashe ku minzani upima ibiro bingahe? Tubwizanye ukuri, bene Data. Umukungugu ufashe ku minzani, ahubwo witonze aho ngaho ukareba, iyo unakozeho gutya ku munzani ugahungura ati karatumuka kakagira. Ubu Imana ishatse yagera gutya ati Amerika ikibagirana ku ikarita y'isi, yagira gutya ati Uburayi bukaba buribagiranye, yati Aziya ntitwongere kwibuka ko yigeze no kubaho, yabuha rimwe Afurika ntitwongere kwibuka ko yigeze no kugaragara ku mubumbe w'isi. Niba Imana ibona amahanga ari ikungugu, we wa mukobwa ugenda uzunguza amabuno, urumva uri igiki? Oroha. Uri umusore ngo wateruye ibyuma, ufite ibizigira, ntacyo uri cyo, habe no gushyika wowe n'akavumbi, uri ubusa. Orohera Imana, oroha. Niba amahanga iyabona nk'ivumbi rifashe ku minzani, ntacyo ripima mu maso y'Imana yera yaremye ijuru n'isi, urumva uri igiki kuri iyi si? Twikomereze ahangaha tuharenge. Ngo agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani, dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Ibirwa, nta mashini ndumva iterura ibirwa, ntayo ndumva bakoze. Yapfa utikirwa igahita iterura igashyira hejuru, ikongera ikagisubizamo. Hari iyo mwaba muzira, kuko ku isi hariho iterambere ryinshi, wasanga mwarazivumbuye. Ariko yo ngo iterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane, kuko yitwa Imana. Ngo i Lebanoni ntihaba inkwi zo gucana zihagije. I Lebanoni, Gishwati, reka mvuge amashyamba nzi hano iwacu, Gishwati, Nyungwe, ayo ni amashyamba azwi, cyane cyane nka Nyungwe hagati y'Icyangugu na za Gikongoro, nta nkwi zihari zo gushyira ku gicaniro, ku buryo Imana yakota uwo muriro ikavuga ati: "Rwose uyu muriro, izi nkwi ziranyemeje, irasusurutse." Byibuze uwo muriro ukayisusurutsa. L'Amazone, ishyamba rya mbere ku isi, nta nkwi zihagije zihari zabasha gushyirwa ku gitambo cy'Uwiteka. Byumvikaneho, ubeshya ngo wasenze iminsi ingahe, ngo mwagiye muri Israheli gusenga, njya numva ngo Pramontoni, njya numva za Kanyarira, ugataha ufite ibikabyo ngo wazenze. Yewe, i Lebanone nta nkwi zihagije. Gabanya ibikabyo, udusengesho twawe ntacyo twakora imbere y'Imana uretse kugirirwa ubuntu, rwa rukundo rwayisagutse ikaba yavuga ngo nakubonye. Ariko nta nkwi zihari zabasha kuvamo igitambo cy'Imana, ngo Imana ibashe kuvuga ngo mbonye umuriro, ntazo. Nuko ahangaha ngo kandi n'inyamaswa zaho ntizabasha kubamo igitambo cyoswa. Inyamaswa, wafata imbogo zose ziri Amazone, ntago havamo akantu kavuga ngo igitambo. Utuntu twose dukora ni kwa rukundo gusa, ni ubuntu, si ukuvuga ko uzi gusenga. Na Yobu yashatse kugaragaza ko ari umukiranutsi wa cyane, Imana iramubaza ngo: "Ifatiro z'isi waba uzi aho zishingiye? Woya waba uzi aho ziri? Ni igifashe ikirere urakizi?" Nuko bene Data, niba uri n'umukozi w'Imana, utazagira ngo hari imirimo ihambaye wakoze. Na Eliya wishe abahanuzi ba Bayari 400, akabashyira ku kagezi, akabakatagura, abapfumu n'abakonikoni, yaravuze ngo bose bashize, ngo asigaye. Imana iramubwira ngo: "Roha, hari 7000, nkanswe wewe utarica n'imbeba." Mu izina ry'Uwiteka ntabwo wajya kuvuga ngo wishe abapfumu bangahe, umva ko uri umuhanuzi. Kwirirwa ubeshya ngo mpanurira abantu, ngo ubuhanuzi bwanjye, ubuhanuzi bwawe, wowe ushoboye guhanura? Wibuke ko ba Pawulo banyuraga ku bicucu by'abantu. Bibuke ko imishwara bayikoze, ikiganza cyabo cyakora ku mishwara, bakoza ku ndwara zananiranye abantu bagakira. Ariko Pawulo akarenga akavuga ngo: "Ndi umugaragu w'imburamumaro." Weho usenga n'umubu ntugende. Wumva uri igiki? Uroha, ca bugufi, icyubahiro ni icy'Imana. Nuko ngo mu maso ye amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa, ndetse ari hanyuma y'ubusa. Mu maso ye amahanga yose ni zero, ubusa. Ndetse abarwa nk'ubusa. Ndahaha ni ubusa ku busa, ni ubusa, 0,0, iyi zero. Ni ukuri amahanga yose, yemwe bantu muri Amerika za n'ibikabyo, Imana ihabara nk'ubusa. Abari mu Burayi, abari muri Afurika, yemwe Banyarwanda, amahanga yose iyabara nk'ubusa. Koko abantu tugira ibikabyo, twiyemere, aka kanya turibagiwe Imana. Cyane cyane nibwirira Abanyarwanda, mwibagiwe Uwiteka, mwibagiwe Imana mu mihoro n'imipanga. Imana ije kubereka ko ikomeye. Mwibagiwe ubuhiri burimo imisumari ko, ariko Imana yambwiye ngo nibutse Abanyarwanda, ngo mbibutse imipanga, imihoro, mbibutse ubuhiri burimo imisumari, mbibutse abo mwagiye mubona bahamba, bagacukura bakabahamba ari bazima. None muribagiwe, mwibagiwe ko iyi Mana ikomeye kandi iteye ubwoba. Imana irambwira ngo nibutse Abanyarwanda bari mu mahanga bayituye gusambana, muri kuyihemba gutingana, mwayituye kwiba abagore b'abandi, abandi mutwara abagabo b'abandi. Harya aho muri kure cyane, mugira ngo i Burayi ni kure. Warataye umugore n'abana aho wicaye i Burayi. Nakubwiye ko Imana amahanga iri kuyafata nk'aho ari zero, ubusa ku busa. None muribagiwe, mwibagiwe Umuremyi wanyu ku buryo mugeze na uribuka Imana igukiza urupfu abandi bose bashize. Mwibagiwe mwihunga mwikoreye ibirago, mwibagiwe Uwiteka. Banyarwanda, nibwirira abo hafi, mwibagiwe abantu mugenda muca hejuru y'intumbi, imigezi yuzuye intumbi za Nyabarongo, za Sebeya, iyo migezi hatemba amaraso, murabyibagiwe, mwituye Imana ibyaha by'urukozasoni, kugambanirana. Abo yahaye kwiga mukajya muca imanza zitabera, mukarenganya imfubyi n'abapfakazi, abatindi ntibaboneke irengera. Muribagiwe, mwibagiwe Umuremyi wanyu wo kwizerwa. Harya mu masasu rukomeye bikomeye, ni uwuhe mupfumu wateye inzuzi abantu bari guhunga? Ninde wabwiye Ryangombe ati: "Ntabara"? Imipanga yatyaye, ninde wiyambaje Nyabingi? Yemwe bapfumu namwe bakonikoni, mwibagiwe Imana ko ari igihe cyageze mugakenera ubutabazi bw'ijuru. Muribagiwe, none mutunze ibigirwamana. Imana mugiye kongera kuyimenya, mugiye kongera kumenya Umuremyi wacu. Yaba abasirikare, mwibuka benshi bapfiriye ku rugamba, si uko mwari muri abahanga mu kurwana cyane. Reka, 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 ni Uwiteka wabaye mu ruhande rwanyu. None inyiturano muhembye Imana ni iyihe? Imana yambwiye ngo mbwire abatuye isi mu bihugu bitandukanye, mbabwire ngo Imana irakomeye kuruta uko mubitekereza. Yemwe ngo uri generali usimburanya abagore nk'imyenda. Koko wiyibagije impfu Imana yagusimbukije. Ubundi se urusasu rukugezeho rwagutinya, rwatinya amanyenyeri ufite? Yemwe bapasiteri, mwiyibagije ukuntu Imana yabahamagaye. Bamwe muri ababoyi, abandi muri abayaya, abandi muri abazamu, abandi muri abatindi bo kubabarirwa, muhinga imishike ya rubanda. Ni ukuri mutazi no kwambara inkweto icyo ari cyo. None mumaze gukubitamo amakositime, yo inda zaraje, mwibagiwe Umuremyi, musubiye kubisindisha, mutangiye no gusambanira ahera h'Imana. Benshi bamwe mwabyaye abana mu gasozi ku buryo abagore banyu batabizi. Muribagiwe. Mu Gutegeka kwa Kabiri ku bice 8, ndumva ari ku murongo wa 14, hari ijambo rivuga ngo: "Uramenye ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe." Baririmbye, mwibagije ukuntu abenshi mwaje mu itorero, mu gakiza, mu makorari mumeze. Bamwe ntabwo Imana yabahaye agakiza, muri n'abarwayi, ari abasazi, indwara mwarivuje byaranze, Imana irabafatira bakarabya, none muyihembye gusambana. Mwame mwarizamaye iwabo, bibaha ubucuruzi, muhinduka abantu bakomeye, iburiza indege, bamwe ibasubiza mu mashuri muriga, ibashyira mu mabiro yari ibiringiyemo guca imanza zitabera, yari ibiringiyemo kuzarengera imfubyi, yari ibiringiye kurya mwaraye mu binani, ko namwe muzatabara abantu bari mu kaga. Mwubaka amazu, amayetaje murubaka, ariko umurenge ubaye wose, n'abana mwabyaye ntibajya bamenya yuko mukijijwe. Abakozi mukoresha mu ngo zanyu ntibigeze bababonana byibuze agatotsi ku musaraba ngo babonane Kirisito. Usanga umugabo n'umukozi wo mu rugo wamubayeho ruhaya koko, wagira ngo uri agahene k'izuba kandi waramenye Imana. Imana igiye kubereka ko ikomeye. Amahanga mwese mugiye gutanga. Banyarwanda, ndongeye ndababwiye ngo Uwiteka Imana aje kubereka ko akomeye. Reka dusenge. Abari kumufata nka mugenzi wabo, abacuranzi, reka data, ubutinganyi, muracuranga ku byuma. Hari abo njya mbona amapantaro wagira ngo nta mikandara. Niba warabuze umukandara, ntiwashaka n'umushumi w'umukecuru byibuze ugashyiramo? Ni ngombwa ngo urupantaro rugende rumeze ukuntu. Shaka n'umurero ushyiremo, ariko we gusebya Imana. Ngaho igipantaro cyenda kugwa, ipantaro nta ceinture. Harya mwari muzi ko n'uwo mukandara usobanura n'ukuri mu buryo bw'umwuka? Iyo udafite umukandara nta kuri uba ufite. Ariko abenshi muteye Imana agahinda. Imana, muramenye, itavaho yicuza icyatumye ibasigaza, ikabarinda amakuba, ikabarinda impanuka mu mamodoka, ikabarinda za mugiga zirimbura. Uramenye Imana iticuza. Reka dusenge. Wowe uri kunyumva, niba uri kumva mu maso y'Imana ntacyo uri cyo, ca bugufi dusenge, usaba Imana imbabazi. Iyicara kuri ya ntebe y'umuriro igoswe n'ibizima n'abakuru, uri Arufa, uri Omega, ndakwinginze, irengagize ububi bw'aba bemeye guca bugufi mu mitima. Ibi abasambanya bakuyemo amada, abakoze ibyangwa n'amaso yawe, beza ubatunganye, ubakureho urubanza rw'ibyaha. Mana Data, amaraso y'umwana w'intama ababonekeho nk'ikimenyetso cyo kubabarwa kuko bemeye kwihana. Nuko kandi ni ukuri ubambika imbaraga kugira ngo bashobore guhunga kurimbuka kuzuye amahanga yose y'abari mu isi. Urakoze kubyumvishije. Ni mu izina rya Yesu, amen.